Babiriki kera bataraza mu Rwanda hari ubutegetsi bufite inzego nyinshi. Wari hejuru y'izo nzego yari umwami. Akagira abatware no munsi y'abatware hakaba abandi bitwaga ibisonga. Hakaba n'abandi bitwaga abakuru b'imiryango. Abo bakuru b'imiryango bakaberaho kujya baca imanza z'imiryango yabo. Umwami rero abo batware nibo bamutwariraga, ndetse hari n'urwego rusa n'urw'abaminisitiri. Akaba umutware w'umukenke ushinzwe iby'inka, akaba umutware w'ubutaka ushinzwe iby'ubuhinzi, akaba umutware w'ingabo ushinzwe iby'ingabo, kandi noneho akaba ari umutware w'abo bantu bose baba abahinzi b'aborozi. Kuko mu Rwanda rwa kera umuntu wese w'umugabo yabaga ari umutabazi w'igihugu, yagombaga rero kurengerwa na n'uwo nguwo umutware w'ingabo. Muri 1926 ngira ngo niho ibintu byinshi byahindutse. Ababiligi bishyiraho ubutegetsi uko babwumva, uko babishaka, batabarije n'umwami. Ibyo ariko ntawabibagaya, urebye kugira ngo bajye kubaza umwami cyangwa se abatware mu butegetsi bushya batazi, ntacyo byashobora kubamarira, ntacyo bashobora kubakuramo. Bategeka uko bashaka kuva batangira kugeza mbese basa n'aho bagiye kugenda. Ikintu cya mbere bakoze kandi mbona na cyiza, kuko iteka iyo tuvuga ibintu usanga tuvuga uruhande rumwe rw'ubukoloni, tuvuga uruhande rubi gusa, ariko ntitubone n'urwiza bakoze tugasa n'abarwirengagiza. Mukuri uko mbibona, igihe cyo kwaka independence byo byari ngombwa kuvuga gusa ibyo bagize bibi. Ntiwashaka kugira ngo wirukane umuntu umwikureho utangire ushime ibyo akora. Abo ubisaba ntibabona ko ufite ubwenge buzima. Urwo ruhande rero twirengagije, nibyo nk'abandika amakuru y'ubu ngubu bakwiriye kujya babivuga. Ikintu cya mbere bakoze kera, wasangaga hari utuntu umutwara agatwara nka mu Rwanda hose, hamwe hagira imisozi ibiri ahandi akongera akahagira itatu, byitwaga ibikingi. Barabihuza noneho bavanamo ubutegetsi bumwe bunini, umutwara akagarukira ahantu hamwe, undi nawe nuntu kunenana nuntu, utwo tuntu two hirya no hino batuvanaho. Ibyo basanga byari byiza. Abazungu rero baraza babatware babakuraho babandi b'ingabo, babatware b'ubutaka, babatware b'umukenke, ntibongera kubaho. Bashyiraho bitaga abashefu, akaba aribo baza bakurikira umwami. Munsi y'abo bashefu bashyiraho bisa abasushefu, inzego z'ubutegetsi zikagarukira aho ngaho. Icya mbere cyatumye bazisesa ngira ngo babonagamo yuko hari ikintu cyatuma wenda abanyarwanda bazabiganzura. Ariko rero bari babifashijwemo n'amategeko ya Titeri. Mu mategeko yuko kuragiza igihugu ikindi gihugu, cyaraziraga gufata abasirikari muri icyo gihugu bagiyemo. Urumva rero Ababiligi bari bagize Imana iryo tegeko ririho, sibo bashobora gusaba ko ryavaho, bararikomeza. Noneho ingabo z'igihugu ari iz'u Rwanda ari iz'u Burundi zisimburwa n'abasirikari bizaniye babavana muri Kongo, kuko Kongo y'icyo gihe yari koloni. Nubwo bamaze kubona yuko bazanye ingabo zo hanze, kuko ntabwo abanyarwanda bagize resistance. Oya, nta kubyanga, kuko abazungu baza baje nabo ubwabo baca urugomo. Ukoze icyaha agafungwa. Banyonze abantu benshi, bagiye bica nk'abantu bakabanyonga. Mujya mwumva inkuru ya Rukara yishe umupadiri banarwana, sinari nawe wamwishe, yishwe n'umugaragu wa Rukara. Umuzungu amaze gukubita Rukara hasi, uwo mugabo amutera icumu, ariko byitirirwa Rukara. Ndakeka ko babimwitiriye kubera impamvu ebyiri, kuko babonaga ko nibica hari umuntu wo hasi ntacyo bizagiraho
kugira ngo gikosore umunyarwanda bagerageza kongera gutinyuka umuzungu bahitamo kwica umutware w'umwami kuko Rukara yari umutware w'umwami bamaze guca umwami Musinga bahereye ko bamwika babigiyemo cyane n'umusenyeri Classe ndetse bakavuga ko icyo gihe bigeze gushaka gushyiraho Repubulika ako kanya hanyuma Musenyeri Classe arababuza arabwira ati murihuse nibwo batoranije mu bana ba Musinga batoranya Rudahigwa icyo nicyo kinyuranye n'icy'abandi bami bamubanjije abami bandi bagiye bashyirwaho n'abiru yimye muri 31 ubwo nari mfite imyaka 3 menya ubwenge ari we mwami muri mu Rwanda aho namuboneye naho ngiriye mu seminari kwiga ibintu rero namubonagaho byanashimishaga cyane aho cyane cyane ntangiriye kugira ubwenge bwo gutekereza maze kuva mu bwana nuko Rudahigwa yakundaga igihugu cyane iteka yifuza ko u Rwanda rwaba urwa mbere muri byose yigeze ku wabirebaga nko mu mupira Rudahigwa y'u Rwanda rwakinaga n'ikindi gihugu ntiyicaraga umupira warindaga urangira azenguruka ikibuga ikindi ajya mu Bubiligi muri exposition ubwo hari hahamagawe Abarundi hahamagawe n'Abanyekongo bose bitwa ko bari muri Kongo Mbiligi na Rwanda Burundi baragenda bashaka kubacumbikisha hamwe abantu bari bagiye Burayi ariho bakihagera Rudahigwa we mbere yo kubatwara yabashyize ahantu mbese nk'abateze umupira bitegura kujya gutera umupira abashyira ahantu bagira za myitozo y'imikino bagombaga kugira ariko ntibyahagararira aho ngaho akabigisha n'uko bifata agira ati aho mugiye ni mu bazungu bazabagaburira bazagira bate muzifata mutya bakasa mbese n'ababatekera nk'uko bazana amasahani amasahani ishyano ryose n'iki babigisha uko bagomba kwifata ku meza kugira ngo batagateza u Rwanda urubwa bakarutuma baruseka arabajyana baha amategeko arababwira ati uzayarengaho nzamuhambiriza indege aze agarukiye mu Rwanda ariko nindi ugarukamo nzinjira asohoke abana bagenda kuri ubwo buryo bageze mu Bubiligi bashaka kubacumbikira hamwe n'abandi n'abazayirwa n'abarundi Rudahigwa aranga abwira umuzungu ati abanyarwanda nibajya ukwabo ndabizi nimwe mu dutegeka twese ariko sinshaka amafuta azakorwa n'ikindi gihugu ngo yitwe u Rwanda ikindi cya Rudahigwa wabonaga Rudahigwa yari umuntu ukunda amajyambere cyane ikimenyetso ni uko akimwa itorero yatoye ry'indashyikirwa mujya mwumva ntiryagiye guhamiriza gusa yahereye ko ashyiraho ishuri ry'imyuga babigisha kubaza babigisha gutwara imodoka ku buryo indashyikirwa wese wagiye muri iryo torero yari afite umwuga ze nawe kandi ubwo yakundaga gukoresha amaboko wasangaga iwe ababayeyo n'izo ndashyikirwa iteka ku mugoroba nk'iki gihe wasangaga bakwije intorezo basi ibiti n'abarimo barushana reka nongere mbabwira ibindi ibyo nibyo nibonenaga biri mu matwara ye ariko ku byo yakoreye u Rwanda Rudahigwa niwe wakuye ubuhake yabitekereje muri 1938 arabisaba Ababiligi bayimwima abigeraho muri 1953 ni nawe wakuye intuzi akazi kuvuga akazi ibyiza ni ukubisobanura uti wagira uti umuntu muzima yakuraho akazi abantu bakazatungwa n'iki ibyo akazi tuvuga nibyo bita koruve mu gifaransa byari ugukorera ubusa ntuhembwe kandi ukagenda turebe ubishatse babiguhatiye Rudahigwa nanone ikindi yakuyeho ni ibingibi byo kunena ngo umutware ntasangira ntagira ate ubwe Inyanza ateranya abahutu n'abatwa n'abatutsi barasangira ibyo bituruka ku kwemera k'umuntu hari benshi nyine bayivuga bati yabitewe n'ibya politiki kugira ngo ashobore abapadiri abiyegereje
hari abandi bavuga yuko yari umukirisitu ukunda Imana kandi Imana si ubwa mbere mu Rwanda twari tuyisanganywe twari tuyisanganywe na kera umwami iyo yajyaga kwibikira niko yabyitaga kuryama ahengereye nko mu masaha 8 y'ijoro ibintu byose bimaze kugera mu rugo yuhagiraga u Rwanda nk'ibitubona ari amazi y'umugisha uwo muhango yarawugiraga iteka ryose akuhagira u Rwanda akaruvanamo ibibi byarwayemo niko yabigiraga ndakeka rero ko yaba yarabigize muri ubwo buryo azi kumwa Imana iriho akagira ati bwo Imana nk'uko umuntu yubaka inzu akayitirira sekuru akagira ate ngasanga wenda ko ari cyo cyatumye abigira akafata kiliziya akayitirira Kristo Umwami kandi akashinga Kristo Umwami mu Rwanda agipfa habayeho ngira ngo mu ruhande rwa leta habayeho uburyo butatu bwavuze urwo rupfu ari nabyo byatumye ahari abanyarwanda babona ko aribo bamwishe icya mbere agipfa bavuze ko yishwe ngo n'umutsi wo mu mutwe bigeze aho baravuga ngo yazize ibyo bita hemorragie cerebrale abandi bakavuga ko yazize urushinge bamuteye rwa vaccin ngo ashaka kujya i Burayi ibyo baranabeshyaga urushinge barumuteye yagombaga kujya muri Amerika hari n'indi verisiyo ya gatatu bavuze ndetse hari n'abavuze yuko ngo yaba yariroze ibyo byose byagiye bibaho hanyuma rero ukumva abo babivugaga muri leta ntibabivugaga gusa ngo wumve umuzungu kanaka avuze iki undi muzungu kanaka avuze iki byazaga mu kinyamateka cya leta bitangaza urumva rero kugira ngo abantu umuntu yaguye mu maboko yabo babivuge uburyo butatu bunyuranye ugasanga ibyo bintu wabikekamo ikindi ikindi rero koko Rudahigwa ntacyo yarwaraga niko abantu twese twari tumuzi ikindi mu iyo myaka ya nyuma umubano we n'ababirigi byagaragaraga yuko ababirigi badafatanije nawe nk'urugero yakuyeho ubuhake abinyujije mu buryo bwemewe n'amategeko byasabwe n'inama y'igihugu abyohereza mu Bujumbura kwa guverineri Rudahigwa agiye yagarutse asanga ibintu barabiryamitse babishyizemo akimanuka mu ndege hari ibutare nicyo yabajije cya mbere ati mwamenya akazi karavuyeho batoya Rudahigwa ako kanya ati kuvuga akazi ndagacira made rero ugasanga utwo tuntu abantu ari two bahereye ariko noneho rero aho bivugiwe aho umuntu yashakira mu gitabo cya hari ubwe yandika yuko hari ahantu yandika avuga uko abanyarwanda basabye ko basuzuma umurambo we bakareba icyamwishe ibyo bita otopsi kugira ngo amenye icyamwishe rwose hari aho rero hari uwagera akavuga ati tugira imana umugabe kazi aranga tugira imana iyo mana bagize niyo si uko bikekaga ikintu icyo ni kimwe hari n'ahandi avuga nanone mu ihima rya Kigeli avuga ko yashatse kubanza kubihagarika abyanga ati mbyemezwa no kugira ngo ya dosiye ya otobusi yibagiranye ubwo ni hari ubibyiyandikira ubu umuzungu witwa Regence twanditse igitabo cyitwa pouvoir et droit yigeze kuza mu Rwanda bamubwira ibintu agenda abaza kugeza kuri urwo rupfu rwa Rudahigwa arahava ajya Nairobi muri Kenya asangayo Kigeli amubaza nabi icyo abitekerezaho asanga aho abayunari bari barahahungiye na barababaza na barukeba bamubwira uko babyumva uwo arandika ati nasanze binyuranye mu Rwanda bo bavuga ko yazize urupfu rusanzwe abandi bavuga ko yishwe n'ababirigi ati noneho ushaka kugira ngo umenye ukuri njya kubaza umuganga wari umuganga we wamuvuraga ati ngenzi we mbimubajije ati yanga kugira icyo asubiza kwanga rero kugira icyo amusubiza simbona ko ari ibanga ry'umuganga yatinye nibura niyo hatamubwira ati yazize indwara iyi n'iyi aho yaramubwira ati yazize urupfu rusanzwe
kuba tabivuze rero ndakeka ko umutima wawe ari byo mu gifaransa bita conscience yamubujije kubeshya kuko ingabo zigumaho ingabo acyakora nanone njaterwa n'uzazitegeka iyo ziba ariko zikahabwa babiri bashoboraga kuzikoresha icyo bakoresheza abanyekongo ariko iyo zibaho zikaba ingabo z'ubwami kuko byahose zikaba ingabo z'igihugu kuko biriya bintu ntibagera ashoboye kuko revolution nukuri tuvanyeho ibyo bya independence tubishyize ukwabyo revolution yari ikwiriye gukuba kuko hari abahutu bose utavanyemo n'umwe bari barabujijwe imyanya kandi babishoboye baranabyerekanye ku ngoma za mbere ko bari babishoboye mujya mwumva inyandiko ya Musenyeri Classe yavuze avuga yuko ngo abakoloni nibashaka kugira u Rwanda neza ngo nibakoresha abatutsi n'abafite ubwenge ngo kubumva ngo bakazagira ku igihugu kikazagira ku majyambere Musenyeri Classe ngira ngo simvuga ko yabigize nkana ndakeka ko yabigize kuko atarazi uko mu Rwanda jari imeze baza basanze bisangwa ari umutware w'umwami ari uwa kabiri ku mwami donc la deuxième personnalité après l'umwami yari umuhutu ariko bo bakabona ko ngo abategeka bose ari abatutsi yaba yarabigize kuri ubwo buryo akibwira ko ariko bimeze ariko la réalité yo mu Rwanda siko yari imeze sinjya kumutiza ibitekerezo ngo ngire ngo yabigire kugira ngo azateranye ariko ureba naho ngaho byaturutse banyaga abahutu bose n'abatutsi bamwe hari abatategekaga iyo wajyaga kugabanya hari formulaire igomba kuzuza ugatanga referensi ya bene wanyu mugira icyo mupfana cya hafi batwara kugira ngo babone ko nawe ushobora gutwara revolution yari kwiriye kubaho kugira ngo akarengane kabeho bambe kabeho ushobora guhakana hari abarenganye nshobora no kuguha urugero ku byo nabonye kugira ngo nkwereke ko aho ababirigi baziye ubutegetsi babugize akazu umuntu akabyara umutware undi akazabyara undi mutware undi akazabyara undi mutware